Operation Irenee Dorcas Emana na Vestine niyo operation yavuzwe cyane, ni nayo tugiye kuvuga ko uyu munsi. Gusa ibintu bisa nkaho byahinduye isura birenze uko mwari mubizi cyangwa se mwatangiye kubyumva, birenze ibyo mubona byanditswe ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi mwagiye mugaragaza ko mubabaye, ariko kubabara ntabwo bihagije. Gusa ntabwo bihagije kuko Irenee arababaye, Dorcas na Vestine barababaye, noneho ikirenze ngo mama wa Dorcas nawe arababaye cyane. Ninde uri mukuri? Ndi kumwe n'umunyamakuru ukurikirana imyidagaduro cyane cyane ibigendanye n'iyobokamana Prince uriwe neza cyane. Iriwe neza Didas, muri amahoro? Turi amahoro, turashima Imana. Yego, amena. Hanyuma nari mvuze ko iyi nkuru yateje ururondogoro mu bantu, igitandukana rya Irenee na Dorcas na Vestine. Mwe nk'abantu baba muri gospel mwayakiriye gute? Ni inkuru urebye muri rusange nk'abantu bagenda bakurikirana gospel, abantu bareba ukuntu aba bana bari bazamutse neza, ukuntu babonaga aba bana bakora indirimbo bakoze ikakirwa n'abantu benshi. Donc ni ikintu umuntu wese adashobora kwishimira cyangwa se ngo yumve ko imuguye neza cyane. Umuntu akurikije byinshi bitandukanye, Irenee wari manager wabo yabaye nk'uwashyize hanze mu kiganiro yakoze bwe, ukabona nyine ni ikintu kibabaje cyane. Nimba dushobora kuba dufite abantu muri industry muri rusange hano mu Rwanda bashobora kuba bafite umutima nk'uriya, waba ari abantu baciye inyuma bagasa naho bagiye gukora ubugambane kuri Irenee. Ni ikintu rero umunyamakuru wese n'undi muntu wese ukunda cyane ibintu bya gospel adashobora kwishimira. Hanyuma ubundi iyo nkuru mwe mwayumvise gute? Icyatumye batandukana mwumvishe ko bishingiye ku ko ari kuvugwa byinshi? Urebye uruhande rwo rw'abana bo nta kintu urebye ruratangazaho, ariko igihari kuri ubu ngubu kimaze kujya hanze, abantu benshi bakomeje kugenda bumva nibyo Irenee ubwe nk'uwari manager wamaze gushyira hanze. Ariko wanabyitegereza ugasanga na reaction abana babyakiranye, bumvishe ko Irenee mu kiganiro playinzemo amajwi yabo, abana bamubwiza ukuri, bamubwira ati twebwe nta kibazo twari dufite gukorana nawe, aturetse abandi bantu baciye inyuma bakagira ibintu bashobora gukonvenka umuryango wacu cyangwa se bakabwira umuryango wacu niho ikibazo kiri, atari ko twebwe nta kibazo dufitanye nawe. Ayo ni amajwi Irenee afite y'abana bamubwiye. Urumva ni ibintu bidasa neza. Uruhande rw'umuryango nta kintu barabivugaho, ariko Irenee afite facts zifatika, afite urupapuro bamwandikiye, afite uburyo bamwandikiye mwaka YouTube channel yabo n'ibindi. Nuko nguko bihagaze kugeza kuri ubu ngubu. None Prince, hari abavuga ngo habaye akagambane, murabikurikirana ngo Irenee yaba yaragambaniwe n'abo bantu, bundi ni bande mubona bafite izo mbaraga zo kuba bamugambane n'ubwo koko cyangwa uwo mutima? Imbaraga zo Dida, ntabwo imbaraga z'ururimi burya ni imbaraga mbi, nazo mbaraga mbi cyane, kuko urumva icyo bakoze bakoresheje ururimi bajya kwereka iwabo w'abana, kuko Irenee yabigaragaje, yanabivuzemo avuga nk'umuntu witwa Nibaremapre, bafite irushanwa uzabona rimwe abahanzi benshi ba gospel hano benshi batandukanye, ugenda ubona amafishe asaba ngo babatore babashyigikire. Niba byitwa Rwanda Gospel, niba Live Stars, gutya ibintu n'ibyo ngibyo. Ngo ni irushanwa rikomeye cyane. Ntago rikomeye kuko natwe nk'abakora muri gospel nta nubwo tubizi. Urumva nanjye ndimo ndahuzagurika kuvuga izina ryaryo, kubera ko ni ibintu natwe tutazi, ni ibintu urebye abanyamakuru benshi bagiye baganiraho, ku muntu araguhamagara ko waza se iri rushanwa urarizi, ugasanga nturizi. Ni irushanwa ryaje, nta munyamakuru wo muri gospel bakoresheje press conference ngo bamubwira ati ibintu tuzanye bimeze gutya. Ni ibintu na Irenee wumva ari hejuru yagarutsemo aravuga ati nanjye wari manager w'abana, bansabye ko abana bajya mu irushanwa, nshatse kubaza ubusobanuro ntibansobanurira neza, ntibankompe. Wowe Mabrese muri gospel ntimusanzwe mumuzi? Meka ntabwo tumuzi, ntawe umuzi, n'irushanwa naryo tuzi rwose. Hanyuma rero urumva ni ibintu bisa naho biri aho ngaho mu kigare, bidafite no kuba umuntu yanabyizera. Ni ibintu umuntu atanakwizera, kuko nimba abantu bazanye igikorwa ntibakijyane muri media Didas, icyo kintu kucyizera biragoye. Yewe n'abahanzi bari mu irushanwa ugerageje kugenda ubaganiriza benshi
umva n'abadafite ubusobanuro burambuye ku bijyanye n'iryo rushanwa. Tukaba twavuga rero ko bari abana bashutswe bijejwe kuri biriya bifaranga nabonye miliyoni 7 wenda bakemera kujya ku ruhande rwe cyane, bashobora kubizeza. Urumva hari ikiganiro mperutse kubona bakoze, aribo bantu basa nabo barushinze nimba bari kumwe na Gisubizo, abana bari gupresenta umushinga ngo kubaka studio i Musanze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ni ibintu udashobora guhita wizera dita ngo wizere nimba ibyo bintu biriho, ntayo babahaye nyirizina, ni ibintu bari kuvuga mu magambo gusa. Ariko ibyo Irenee yabafashaga nyine ni ibintu byagaragaraga yatangaga umusaruro. Mu kiganiro cya Irenee nanjye nigeze kugikurikira nubwo nta kirangije, ariko kigitangira hari naho abana bageraho bakavuga ko bashobora no kuva mu muziki. Cyaba ari igihombo gikomeye, ni igihombo gikomeye. Kandi urumva ntago uwaje aje guteza ibibazo ntago yarafitiye aba bana impuhwe. Njye niko nabivuga, zimuwe yari abafitiye kubera ko n'ubusanzwe inyungu bari abana bari bafite ni ivugabutumwa muri rusange. Niko twebwe muri gospel tubifata. Ikijya imbere ni ivugabutumwa, kandi ivugabutumwa ryakorwaga, indirimbo bazikoraga zikagera ku bantu benshi, noneho by'umwihariko bikarenga. Uwabafashaga yarafite n'ibindi abafasha bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi nk'uko yabyivugiye. Mu gihe natwe tugenda dukurikirana gospel hafi didasi, biragoye n'abahanzi benshi mubona, biragoye gupfa kuba yabona umuntu umufasha biriya bintu byose, akamumenya ibijyanye n'iby'ishuri, ibanga yese babikorerwa. Nabo ubona bafite n'amazina aremereye babikorerwa, ntekereza kuko bari abana numvishe banavuga ko ngo Irenee yabishyuriraga ishuri n'ibindi bintu nk'ibyo. Urumva rero nk'abantu babarizwa muri gospel bafite tageti y'ivugabutumwa cyane, mu by'ukuri ibyo binjizaga byari birenze ibyo bari bakeneye. Ngewe uko mbireba ugereranyije n'abandi bahanzi bari basanzwe banakora, ugasanga umuhanzi arakora ariko nta n'uwamwishyura na kaminuza, nta n'uwamwishyurira n'inzu, uri kumva. Ariko kugeza ku rwego bashobora kubona umuntu ushobora kwitangira kubishyurira indirimbo, kubashakira indirimbo, kubishyurira ibijyanye n'ishuri. Mu gihe didasi n'ubu ngubu dufite abahanzi benshi babura n'uwabafasha ngo basohore n'indirimbo gusa, byonyine ko yakwishyurira studio utamufite. Dufite abantu bari ku ruhande rwa bariya bana, akaba n'abari ku ruhande rwa Irenee, ariko intandaro ikaba, niba nakurikiye neza numvishe ko icyanabisembuye cyane cyanatumye wenda ngo hazamo uko gushaka gutandukana, ngo nuko Irenee niba atarabahaye ku mafaranga ngo ya YouTube, sinzi niba nibuka neza, ariko YouTube yavuzwemo ndetse no kuba ngo indirimbo zidashyirwa, iriya ndirimbo baherutse gusohora itarakizwe kuri YouTube y'abari abana. Ese ubona icyo cyagakwiye kuba ikibazo hagati y'abantu bumvikanye n'intera aba bana Irenee yari amaze kubagezaho? Ni ibintu urebye didasi, ntago buri mubyeyi wese ashobora gusobanukirwa ibintu, kubera ko ibintu ni ibintu bisaba kugira ngo umuntu abe abirimo ameze nk'aho ari umutekinisiye, abireba ari binabara. Nk'ababyeyi bibera mu buzima busanzwe, kuza umushuka cyangwa kuza umubwira ibintu ibyo ari byo byose, uyu mubyeyi biroroshye kuba yabyumva. Ariko ntabwo cyakabaye ikintu cyatumye batandukana, kubera ko niyo YouTube channel bamusabaga. Ngiye uko nakurikiye ikiganiro cye, kuko ku ruhande rw'umuryango w'abana bo ntacyo ndumva, ngende ndimo ndakotinga ibyo manager we Irenee yavuze. Yababwiye ko rwose byari byoroshye, YouTube channel yari yemeye kuyibahereza, hanyuma icyo YouTube channel yinjiza nabo bakagenda bakibona. Noneho byo byinjiramo ikigaragara kimwe gisa naho nyine cyagonganishije ibintu, ni ukujya kubona Irenee yarakoranaga n'abana na famiye yabo, nyuma yajya kubona akabona hari letere iri kwandikwa imwishyuza, iyi letere ituruka ahantu runaka y'abanyamategeko bazamubwira gutya na gutya abanyamategeko. Urumva ni ikintu buri muntu wese yahita atungurwa nk'umuntu wari usanzwe ufasha abana, kandi ubona nta kibazo basaga naho bari bafitanye. Twavuga ko muri gospel ari mu shyamba rero, nta nubwo ririya shyamba rivuye muri gospel, kuko nk'abari abazanye ririya shyamba urebye ntabo tuzi. Irenee nicara tuze navuge ngo no muri gospel bamurwanyije, no, bara muri gospel nabo tuzi, nta radio bakoreraho, nta muntu bari basanzwe bamanaginga tuzi, sinzi iyo bavuye. Natwe narashanwa bateguye twagiye kubona tubona riraje. Ndibuka ko hari no mu minsi ishize twigeze kubiganiraho na groupe y'abanyamakuru bo muri gospel, twibaza se irushanwa mwebwe murarizi, ugasanga nta muntu n'umwe urizi. Bivuga ngo rero
ntatekereze ko ari muri gospel ishyamba ryavuye muri gospel ntago ariho riri bara nago n'abantu tudasanzwe tumenyere cyane muri gospel. Hari abagiye basesengura ukundi bakavuga ati ariko abantu bo muri gospel bakunda kwitiranya ibintu by'umwuka n'ibintu byo gushaka amafaranga ku buryo hari n'abatangiye kuvuga ati wasanga mama we yareretswe ko bari abana batazahirwa nizo mvugo banakoreshaga. Ubona hakenewe iki kugira ngo umuntu ugiye muri gospel koko ajyemo afite iyo viziyo irenze y'umwuka nk'uko tubivuga n'ubwo mugabo uri by'umwuka nk'uko mubivuga? Urebye gospel kuva yatangira kugeza n'ubu ngubu hari ijambo ry'Imana avuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose bizaza ari inyongera. So rero niyo urimo uvuga ngo uri gukora ivugabutumwa mu by'ukuri ubanza ivugabutumwa imbere hanyuma za nyungu nazo ntabwo babujijwe ko zidashobora kukugeraho. Ariko igihe cyose uvuze ngo inyungu nizo ushyize imbere muri gospel biragoye kuguhira. Bikunda gupfa rwose ugasanga birapfuye. Sinabaririmbye gusa n'abapasiteri babanje imbere inyungu birapfa n'umuvugabutumwa ubanje inyungu imbere birapfa. Rero umuntu abanza ivugabutumwa imbere akabanza ubutumwa bwiza imbere bwa butumwa birashoboka ko na za nyungu zindi ijambo ry'Imana rivuga biza bikurikiyeho bikaza bize gushigikira ubutumwa bwiza. Ariko abanje imbere ivugabutumwa n'ibindi biza bikurikiye. Ngo tuvuge ko aba bana kuko inyungu beretswe inyungu z'amafaranga nizo zabatanyije kandi muri gospel ndumva bitandukanye kuko mwimuvuga ko mukorera Imana cyane kurenza amafaranga. Rega ni na mpamvu nakubwiraga kuri uyu muntu wajuje gushika bari abana ntago ari umugospel. Kuko ari umugospel ntabwo yaza afite esprit yo kwereka abantu uburyo ki biriya bintu bagiye kubicuruza kandi mu by'ukuri nawe atabona n'isoko yabyo ahantu bifite. Urumva uriya muntu ntekereza ko ari amafaranga yaberetse birashoboka ko ari n'amafaranga yo mu Kigali gutyo mu kirere gusa atazana yabahereza cyangwa se dida twemere ko n'amafaranga bayabahereza. None aba bana nibatangira kujya bakora indirimbo kubera ko hajemo igitotsi hanze ahangaha hari audience bari bafite nini, hari abantu benshi bakunda ibihangano byabo, ariko nyuma ushobora gutungurwa nuko abana baramutse banagiye hari ahantu bakabafasha bashobora no gukora indirimbo kuri ibona igira miliyoni 3 ugasanga ntazivuyemo. None ubwo nk'umuntu uvuga ubutumwa inyungu iri hehe abahaye amafaranga ariko ubutumwa bwiza nta naho bugeze nta nicyo bimaze. Hanyuma iki kintu kitambitswemo n'umubyeyi wabo nanabonye wanagiye mu itangazo yasohoye we wanagaragaje ko akeneye ko abana babo barenganurwa ndetse no muka voice note numvishe boherereje Irene yavuze ati ni umuntu wanyuze ku babyeyi bacu hamwe babarokore ubundi ibintu nk'ibi mu bifata gute cyangwa se mubona byakemuka bite kuko abana bari bamaze kugira igikundiro cy'abantu benshi ne wenda nta n'uwari witaye kumenya iby'iyo mikorere iri inyuma ibyinjira cyane ko twabonaga video zijyaho twari tuzi wenda ninde uzikora inyinshi tukabona zarakozwe na Irenee hanyuma kuba byinjiwemo n'ababyeyi hakumvikana n'andi majwi y'abana bavuga ngo dushobora no guhagarika umuziki. Mu bisesengura gute nkamwe muri gospel? Nekereza ko rimwe na rimwe nyine haba hariho kuba umuntu byaratunguranye ugasanga rimwe na rimwe bari abana bahise bagera ku rwego nyine famiye itabasha kuimanaginga. Rimwe na rimwe n'urwo rusaku rukaba rwinshi mu matwi yabo, rimwe na rimwe akaba yanashiduka rwose nicyo cyemezo afashe kuko nyiryo tangazo ngewe babandikiye cyangwa icyo banditse Irenee bamumenyesha nagikurikiye bandikaga baba ngo mu izina ry'umubyeyi wabo. Bivuga ko nyine sinzi ntago na blaming famille yabo kuko famille yabo sinigeze mvugana nayo nta nubwo nzi ngo barabivugaho iki. Donc nagende kuri biri munyamategeko yanditse umva ni ikibazo nyine habaye kutaba amaso kutabera amaso abana basa naho tala yabisa naho igiye kuzanwa agatotsi. Hanyuma pre dusoza ninde uhombye biramutse bigenze gutya koko bagatandukana butazasubirana twavuga ko yaba ari nduhombye ni Irenee ni Dorcas ni umubyeyi ninde hahombye abana hahombye abana kuko abana aho bari nk'abanyiri ubwite abanyiri gukorerwa ibikorwa bo ubwabo bari bashimye aho bari nubwo ari abana bagomba gutekererezwa ariko nibo bagaragaraga izindi mbaraga zose ziri inyuma zasaga n'iziherekeza iby'abana bakora. Abana barahombye kubera ko bo donc aho bifuzaga kugera ntago bahageze kandi simamya neza ko bari abantu bashobora kubahageza
kurusha uko Irenee yabafashije, kurusha uko yabazamuye, kurusha izo mbaraga yagiye abashyiraho. Ndumva abana nibo bahombye, kuko Irenee ntitwavuga ngo arahombye, we n'ubundi imbaraga zo gukora aracyazifite, azafata izindi mpano azishyigikire, n'izo nyungu bavuga ngo yakiragamo n'ubundi izo mpano zindi zizaza zizamuhereza izo nyungu, kuko we platform yiwe aracyayifite. Izo nyungu wenda tunazivuge ukurikije imbaraga yabatakazagaho, wenda n'ibyo bavuga ko yabasaruyemo, murabona ari ibintu byatuma abantu batera hejuru. Reba nkwereka akantu kamwe dida kariho, nta nubwo ari kwa Irenee gusa ngo niyo tubicana iteje ibibazo, n'abandi abantu benshi wabonaga mu minsi yashize, iki gihe hajemo ibintu bavuga ngo haje business yo kuri YouTube. Abantu benshi bimazemo iminsi uyikoreramo, ariko muri uyu mwaka wa covid yatangiriye, wenda duhere nko muri 2020 wabonye ko byagiye byinjiramo abantu benshi, bakaza birukanka babwira ngo harimo amafaranga. Soro ugasanga abantu benshi baje bavuga ngo muri YouTube harimo amafaranga, bakanuye amaso. Hari imvuga abantu bakunda kuvuga ngo bakanuye amaso, ngo bakanuye amaso, ugasanga abantu bari no kubipfa, nyamara bagerageza gukubita bikanga. Mubazi se bagiye baza ngo bagiye gukora ama YouTube channel, batera kabiri bikaba biranze bigahagarara. So rero ntago mu by'ukuri sinetereza ko channel yabo nubwo yarebwa, ntago channel yabo byava kuri channel, byavamo expenses zatangwaga kuri barabana byonyine nka video. Murabizi no gukora video birarushya, video imwe, audio session, ubwo na promotion mubibaze mubona nta bitagereranwa n'ibyo Irenee yabakoreraga. ntago nzi kubara neza ibintu bya YouTube, ariko kubumenyi buke mfite kuri YouTube ntekereza ko YouTube ntago iracano yakagombye kwinjiza expenses zose zavamo bira bintu bakorerwaga. Kandi rega nimba hashobora kuba hari n'izindi mbaraga zaturukaga ku ruhande zize gufasha Irenee, ubundi iki bitwaye iki? Kwikiri ngombwa ruko abana bakora bakazamuka, kandi rega ntago bari abana baragira ku rugero wavuga ngo ugiye kubinjiza mu mafaranga cyane. Baracyari kwiga. Icyo yakoze yabafashije kwiga, niko nabyumvishije njye n'umudakotinga ibyo yavuze. Nabo babyivugiye ubwabo, numvishe bavuga ko ngo yabaguriraga n'imyenda. No muri kodi bamuhaye nabo babyivugiye. Numvaga abana bari baguwe neza batekanye, iyo hatazamwe abandi bantu baje kuvanga berekana ko babafitiye impuhwe kurusha uwabafashe. Nta n'umuntu n'umwe uramenya ibyo bakora. Wenda ntabwo uvugira abanyamakuru ba gospel, ariko tuvuge ko mwitandukanyije n'ibyakozwe, umuntu atabyitirira ko ari ishyamba ry'abo muri gospel. Oya, ntago bira bintu ntago bihuye no muri gospel, kuko n'urugero dufite group ihuriyemo abanyamakuru benshi bakora muri gospel. Bari abantu ntago babamo. Ndeye nkubwire ngo nabenshi izina ryitwa Aimable baryumvishije Irenee ari urivuze. Urumva ntago abantu bamuzi, na benshi ushobora guhamagara, wenda simbizi nimba ari nge utabizi, ariko abenshi ushobora kuba baza ari zina rya Aimable ugasanga ntibarizi. No muri rushanwa rwose ntibari bazi ngo ni iryanda. Bumvaga ari irushanwa riraho gusa, ariko ntibari bazi ngo nyiri zina, nyiri rushanwa cyangwa nyiri project ninde. Nibwo abantu bamenye Aimable. So rero netereza ko mu ruhande rw'abanyamakuru ba gospel cyangwa n'abandi bantu ba muri gospel ntabwo uri umuntu dusanzwe tumumenyereye. Hanyuma rero dusoza niki wavuga cyane cyane kuri ibi byabaye, kuba Irenee atandukanye n'abandi, n'ubutumwa muri rusange ku bantu bakora muri gospel cyangwa se banifuza no kumanaginga abantu ariko biciye mu nzira nziza, kuko urumva nka muravuga ko habayemo gapapa. Urumva aho bigeze ubu ngubu, ibintu byose abantu babikoreraga mu cyizere, hakabaho kwizerana uko gushyigikirana, ariko ntekereza ko wenda Irenee ntabwo ari ukumushinja, ariko nawe yabonaga si ibintu yatekerezaga bitewe n'ukuntu yabonaga bahuje. Ariko nagira inama watekereza kuvuga ngo agiye kwinjira mu bintu bya management, mu by'ukuri nyaboneka nyine agerageze ajya akorana n'umuntu amasezerano, kuko iba yari bafitanye n'abarabana amasezerano yanditse, ntabwo byari bugere kuri urwego, byari buce mu zindi nzira. Ariko urumva bityo bitwazaga bavuga ati n'ubundi nta masezerano ahari, aba banyamategeko nta masezerano mufitanye, nta n'impamvu yo kubarebaho cyane. So rero abavandimwe bashaka gushyigikira niba bitwarikira ukore gusa, ahubwo navuga ngo agiye kumanaginga umuntu
nubwo ari ibya kirokore mugirana amasezerano yanditse nimba nta n'izindi nyungu mugamije mwese mube mubyanditsemo ko hari n'izindi nyungu mugamije niba hari inyungu mukora mugamije mwandikemo ko hari izindi nyungu mugamije ibyo bibafashe gukora kandi kugira ngo ibintu bizatere imbere. Ikindi nyaboneka abantu bakomeze babe maso muri iyi minsi ntago umuntu wese yakwishimira icyo agezeho. Arashobora kukubona wakoze ndabwira wenda nk'abanyamakuru sinabo muri gospel gusa nabo muri sekira gusa nabo muri sekira nabo babyumvireho kubera ko iyo ukora ntabwo umuntu wese aba anejejwe nuko wakoze nta nubwo aba anejejwe nuko wazamutse. Urabizi mushobora no gukorana n'umuntu musimburana kuri mikoro wavuga abantu bakakwishimira ugasanga ntabwo birimo biragenda neza. Rero ntabwo watekereza ko abo bantu nyine barahari, hari umuntu udashobora kunezezwa n'ibyo wakoze akaza no kurwanya no gusenya ibyo wakoze. So rero nibakomerezaho abafite umutima mu gushyigikira abantu bakomeze babashyigikire, ibicanege byo ntibizabura muri rusange, ariko ufite umutima wo gukora nakomeza akore kandi ntekereza ko uzakora afite intego yo guteza imbere ivugabutumwa n'umurimo w'Imana, Imana izabimuhembera. Hanyuma ahazaza ha Dorcas na Vestine batari kumwe na Irenee muhabona gute? Njyewe ntabwo mbizi, Imana niyihazi nizi ukuntu bizagenda, ariko kuriya nabibonye nimba ariyo nzira bizagendamo hari ikibazo kubera ko aba batekereza ko babafashe. Nawe wakwibaza Didas uri umunyamakuru bimazemo iminsi, wakwibaza connection bafitemo ni iyi. Nimba baraje bagategura irushanwa ntibagire umuntu bavugisha, bose bazajya basohora indirimbo baze kukuvugisha barateguye irushanwa ntibakuvugisha. Biragoye, ni ikibazo, biragoye cyane. Prince Shumbusho uri umunyamakuru wa gospel, ikiganiro himbaza kuri Flash TV, ubusesenguzi bwiza uduhaye ku mpande zombi, turagushimiye cyane. Urakoze cyane Didas, Imana bamugisha namwe kandi dukomere tunasengerane, dukomeze dusengere bari abana. Birashoboka ko wasanga ari n'ibitero shitani bishatse kugaba ku bantu. Naho nendaga no kugera ntimukunze kuvuga ko ari ibitero bya Satani, ntabwo mukunze kwemera ko ari ibintu bibaho. Ni ibitero bya shitani, abasengere bakomeze basengere cyane. Birashoboka ko nibi byaza bikanasakuza ariko igihe kikagera bikarangira bagasubirana na Irenee cyangwa se Imana ikafite n'ubundi buryo bakomeza. Mubona basubirana na Irenee byashoboka? Birashoboka kubera ko ibintu ni bibiri ibyo nashingiraho. Abana barabishaka nshingiye kuri record numvishije. Irenee nawe ntabyanze, aravuga ati nubwo mwamfunga mukamfungura naza nkabafata. Urumva rero ku ruhande rw'abakora nyirizina bari bafite igikorwa abana na Irenee ubwabo nta kibazo bafite cyo kuba bakomeza gukora. Birashoboka ko rero isaha n'isaha n'ababyeyi babo bashobora kumva nyine ko wenda habayemo uko gusa no kuvangavanga, bakaba basabana imbabazi, wenda bakaba basabana imbabazi, bagamagara Irenee bakicarana. Njye ni nacyo nabaho n'inama yaba famille y'abana yaba Irenee bicare baganire neza, niba ari n'amasezerano yanditse bayakorane na Irenee naho bari nta cyizere. Urakoze cyane Shumbusho. Urakoze cyane Dida. Ngaye nguko bamwita Prince Shumbusho, akaba ari umunyamakuru wo kuri Flash TV mu kiganiro cyitwa Himbaza. Yaduhaga ubusobanuro cyangwa se ubusesenguzi butandukanye ku byagiye bivugwa cyangwa se ku byabaye hagati ya Irenee na Vestine na Dorcas, kwitandukana ryabo ndetse n'amagambo menshi yavuzwe yaba ku ruhande rw'ababyeyi yaba ku bafana yaba kuri mwebwe mu mbuga nkoranyambaga. Byinshi byavuzwe, ariko ku bwa Prince nyine nuko abantu bakwicara ibibazo bigakemuka. My name is Didas, keep watching, mukore subscribe, batarakana akamenyetso k'umutuku nako kamenyetso, hanyuma episode zose ama operation yose hano tugenda twimanukira. Bye bye, bless you.